نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون الطائعون. يقول مولانا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. شميني كسب يوزوين ها وندي بكويري ورسي الله سبحانه وتعالى ومريمني ويبرم أبيوسي ndahamya mbikwiye ku mutima wanjye mbivugishije ururimi rwanjye yuko nta yindi mana ikwiriye gusengwa mukuri uretse imana imwe rukumbi, ariyo Allah, ntabangikanywa n'icyo ari cyo cyose. Ndetse ngahamya yuko Muhammad hari umugaragu w'imana, akaba n'intumwa yayo. Amahoro n'imigisha by'imana imusakareho n'abiwe, n'abasangirangendo be, n'ababakurikiye mu byiza, n'abazakomeza kubakurikira mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah yuko yadushyira muri umubare. Bagaragu b'imana, banje kubagira inama nanjye nibagiwe nama yo kurushaho gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Gutsinda hano ku isi n'ejo hazaza ku munsi w'imperuka biri kuri ba bandi bazatinya Allah, bazarushaho gutinya Imana kurusha abandi. Saba Imana Allah dushyire mu bamutinya igihe cyose, ndetse tuzave hano kuri isi turi mu batinya Imana Allah subhanahu wa ta'ala, turi abayisilamu beza. Allah aratubwira muri Qur'an agira ati: yemwe abemeye, mutinye Imana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukuri ko gutinya Imana mubikore neza, mubikorane umurava n'ubushake n'umwete, mubihozeho nta gucika intege, nta kurambirwa. Muzakomeze kuri iyo gahunda yo gutinya Allah no kumvira Imana n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hatta yatiyana al-yaqin, kuzageza igihe malakul mauti azaza gukura mu ruhu zacu. Turi kuri iyo gahunda yo gutinya Allah, turi kuri iyo gahunda yo kumvira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, amenye urupfu niruzabagereho ntimuzapfe mutari abayisilamu beza. Niyo mpamvu duhamagarirwa gusari gatanu ku munsi, gukora iswale eshanu ku munsi, kugira ngo igihe cyari cyo cyose muri ibyo bihe urupfu rushobora kuza ariko rugasanga wasaye salatul fajr, wasayi salati dhuhri, wasayi salatu al-asri, cyangwa se salatu al-maghribi hamwe na laishai. Saba Imana Allah subhanahu wa ta'ala akomeza dushyire mu bagaragu be beza barangwa no kumvira Allah no kumvira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Impamvu urangije gutawadha, uje gusari, mu busabe ubwira Allah subhanahu wa ta'ala, uramubwira uti: waja'alni min ibadika salihin, ya Allah ndagusaba unshyire mu bagaragu bawe beza barangwa no gutunganya, barangwa no gukora ibyiza. Allah abidufashemo. Khatun fil Islam, vani wa Islam, khutuba yacu uyu munsi turarebera hamwe turibukiranya ahmiyatu wihdatul umma al islamiya, agaciro n'umwanya bifite mu kuba umuryango wa kiislamu, abayisilamu twakomeza kuba bamwe no gushyira hamwe no kwirinda cyatanda cyadutandukanya. Tugomba kuba bamwe, tugomba kuba senyera umugozi umwe, idutandukane nk'uko Allah bidutegeka muri Qur'an: laqad amarana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yadutegetse yuko twaba bamwe, twakwirinda gutandukana. Watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, senyera umugozi umwe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mube ikintu kimwe, nimutandukanye muhuze imbaraga zanyu muzagera kuri byinshi, muzagera ku iterambere. Mutandukane, mushyamirane, ahubwo turasabwa al-i'tisamu bihablillahi jami'an, senyera umugozi umwe twese duhurije hamwe imbaraga n'ibitekerezo n'ibindi byinshi. Niyo mpamvu Allah yadutegetse kuza gusara kugira ngo tuze mu musigiti. Noneho ya umuljuma akaba ari umunsi uhambaye, umunsi w'icyumweru, umunsi mukuru ngaruka cy'umweru duhura nawo buri cyumweru. Abayisilamu bose ku isi
duhamagarirwa kuza gusingiza Allah ariko kuba duhuye gutya twegerana mu iswala duhuza intugu duhuza ibirenge ibi ni bigaragaza yuko Allah ashaka yuko tuba bamwe Allah ntabwo ashaka yuko dutandukana shyamirana yakulu maulana tabaraka wa ta'ala وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين الله مري قرآن مري سورة الأنفال آية مرونجين نغتندت الله سبحانه وتعالى رتبيرتي مننفر الله ننهم أي محمد صلى الله عليه وسلم الله ردو تجيك مري آية كمنفر نكمنفر ننهم أي محمد صلى الله عليه وسلم Allah agakomeza tubwira ati nyuma yo kumvira Allah no kumvira intumwa yayo wala tanaza'u kandi ntimugashyamirane ntimugashyamirane umutandukane kubera yuko gushyamirana kwanyu bifite ingaruka zitari nziza kuri mwebwe Allah aratubwira ati nimuramuka mushyamiranye fatafshalu watadhhaba rihukum bizatuma mutsindwa hansinzi mwageraho yari yose yabantu bashyamiranye abayislamu yo nidushyamirana tugatandukana Allah ati muzatsindwa watadhhaba rihukum imani tingo ni imbaraga zanyu zikayoyoka Allah aratubwira ati rero wasubiru ngo tujye twihangana Allah ati ngo mujye mwihangana cyari cyo cyose gishobora kuba hagati yanyu murangwe no kwihangana ariko bwa bumwe bwanyu ntimuzabusenye muzubaca ubumwe bwanyu muzubaca imbaraga zanyu kubera yuko gushyamirana no gutandukana Allah aratubwira ati fatafshalu watadhhaba rihukum icyo gihe bizatuma mutsindwa ndetse n'imbaraga zacu zizayoyoka zigende haterambere dushobora kugeraho Allah ati rero wasubiru muzihangane inna allaha ma'as-sabirin Allah ari kumwe nabihangana Allah dushyire muri uyu mubare w'abantu bumvira Allah bumvira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndetse birinda no gushyamirana kubera yuko mu gushyamirana abantu baratsindwa mugushyamirana abantu batakaza imbaraga zabo aya ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala usanga muri Qur'an wa qala Allah ta'ala aidan nanone Allah muri Qur'an aratubwira ati shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayk wa ma wasayna bihi ibrahima wa musa wa isa أن أقيم الدين ولا تتفرق فيه الله ratubwira muri surati shura aya 13 Allah ratubwira ati shara'a lakum min ad-din ibyo yabategetse mu idini aha turabwirwa twebwe ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah ratubwira ati ibyo yadutegetse muri idini ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayka ni nabyo yategetse intumwa ye Nuhu ariyo intumwa ya mbere yayoherejwe hano kuri isi walladhi awhayna ilayka ndetse nibyo twaguhishuriye yewe Muhammad wama wasayna bihi Ibrahima ni nabyo twategetse intumwa y'Imana Ibrahim wa Musa na Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi izinumwa zose ulul azmi min ar-rusul numwa zihambaye cyane Allah tubwira muri aya numwa y'Imana Musa numwa y'Imana Ibrahim numwa y'Imana Isa numwa y'Imana Nuhu hamwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah muri aya aratubwira intumwa eshanu zihambaye arizo sifite agaciro n'icyubahiro kurusha izindi ntumwa zose
ibyo twahishuriye twebwe ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nibyo Allah yadutegetse tubihuriyeho n'izintumwa enye n'izindi ntumwa Allah tavuze muri aya ariko Allah yavuze izintumwa enye hari munyu wasozereje izintumwa ariwe Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam Allah ibyo yadutegetse nibihe rero muri idini an aqimu ad-dina nuko tugomba gutunganya idini tukayihesha icyubahiro tukagira igihagararo kuri idini ntidutandukane ntituve ku murongo w'idini icyo ni cya mbere cya kabiri Allah katubwira ati wala tatafarraqu fihi mwirinda kunyuranya naryo no gutandukana no kwicamo ibice n'amatsinda agiye atandukanye aya ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala usanga muri Qur'an Allah adutegeka aduhamagarira kuba ikintu kimwe Allah tubuza kwirinda icyari cyo cyose cyaba impamvu y'uko abantu bacyamirana ولذلك يقول بعض المفسرين بأن قيام الدين على ركنين هما kugira ngo abantu batunganye idini bigomba kugendana n'inkingi ebyiri zikomeye cyane kalimatu tawhid wa tawhidul kalima icya mbere ni ugutunganya idini abantu bakagira tawhidi bakagira igihagararo kuri idini bakemera Allah n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tawhidul kalima no guhuza no kuba bamwe no kwirinda gutandukana wala yastaqimu umuril muslimina fi ddini wa dunya illa bihima ntabwo abayisilamu ibyabo byishobora gutungana ntabwo byatera imbere igihe batari batunganya idini yabo batari bagendera kwa Allah n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bumvire Allah n'intumwa yayo ndetse bagire n'ubumwe no gushyira hamwe no kwirinda gutandukana a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr barakallahu li wa lakum fil qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا فاستغفروا الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر والصلاة والسلام على خير البشر سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله Shimwini kuzo nibyo witeka Allah subhanahu wa ta'ala maru nimigisha bisakari kwa sozereje intumwa banuzari Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa islam wa laqad waradat fi sunnati an-nabawiyya al-mutahhara ahadithun kathira tu'akkidu ma warada fil Qur'an al-Karim min al-amri bil wahdati wal ijtima' wan nahyi al-ikhtilaf wal firqa wa min tilka al-ahadith قوله صلى الله عليه وسلم إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال وفن الإسلام حديث زنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم نيجيش زنهم إيمان زاجز شمانجرا aya magambo twarebeye hamwe ya Allah dusanga muri Qur'an hadithi z'intumwa y'Imana zishimangira yuko abayisilamu tugomba kuba bamwe tugomba guhuriza hamwe imbaraga tukirinda icyari cyo cyose cyatuma abantu bacyamirana imbaraga zacu zikagenda abantu bagatsindwa ntibagere ku iterambere zimwe muri izo hadithi mu mvugo z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam naho intumwa y'Imana tubwiti mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala abishimira yuko murangwa n'ibintu bitatu iyo muranzwe n'ibintu bitatu Allah arabishimira Allah arabakunda icya mbere anta abuduhu kuba mwamugaragira we wenyine wala tushiriku bihi shay'a ntitumubangikanye n'icyari cyo cyose tugandukire Allah twiringire Allah twemere Imana imwe rukumbi ntitwibangikanye n'icyari cyo cyose
wala tushiriku bihi shay'an, tumubangikanye ni cyari cyo cyose, wa anta tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ti ntumwa y'Imana iti ngo Allah kishimira yuka kabishimira kanezerwa no kuba ababona muri bamwe, mukirinda gutandukana, mukirinda gushyamirana, mutandukane mube ikintu kimwe. Bavandimwe Islam, imvugo ni nyinshi z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanone intumwa y'Imana ikatubwira iti alaykum bil jamaa, mube bamwe mwirinde gutandukana, wa iyyakum wal firqa, mwirinde gushyamirana no gutandukana no kujya mu dutsiko n'amatsinda. Fa inna shaytana ma'al wahidi, ngo shaytana kenshi abari kumwe n'umuntu witandukanyije n'abandi, umuntu ujya ku ruhande akitandukanya na umma, akitandukanya n'ubumwe bw'abayisilamu. Wa huwa min al ithnaini ab'ad, ngo kandi shaytani ntabwo yegera babandi bashyize hamwe, iyo ari babiri batatu bane umma bakaba ikintu kimwe, abo ngabo shaytani ntabwo abegera, abagendera kure kubera yuko baba bashyize hamwe, babunze ubuvandimwe. Bityo bavandimwe Islam, twumvire Allah, twumvire intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni impamvu bavandimwe Islam, amategeko y'idini w'Islam ni swala, tegekwa kuza mu musigiti mu ijama, muri jama gutya ni ukugira ngo abantu tube bamwe. Hija, abantu kujya gukora hija bagahurira mu mpande zose z'isi, abaturuka amajyaruguru, amajyepfo y'isi, burasirazuba, hagati hose, amahanga agiye atandukanye, bose bagahurira hamwe, bagahurira Arafa. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashar, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأرباط الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم ارحم شهداهم واشف مرضاهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.